kina nabasabye mbere tuganira twese hamwe twari tubasabye ko tugomba kuduhinzinze kwitsinzi ni itanga amanota 3 kandi twadikeneye bo adversaire icyo tubwira abakinyi bacu icyangombwa gikomeye no kugumana baro kuko yitagumanye ballon ukayitakaza na ugenda yiruka inyuma bikananiza kurushaho bakabona profi yo kubataka namwe bibaho iyo ikipe yatsinze igitego indi ibishaka kwishyura ishaka kwishyura rero igomba kubiri hejuru yandi yatsinze igitego icyo gere bishaka kuba abantu bagomba kuba vigilant kugira ngo icyo gitego batakishyura ariko wabonye ko byabaye na police ikahita yishyura icyo gitego mbo imisifire ntago nabivuga kubera ko twebwe icyo twashakaga ni intsinzi kandi niyo tubonye umusifuzi ntago namuvuga ibyo asifiye ni nabyo azi ni nabyo yigiye comment ntayo ndi bwongere kuko arbitre niwe ba decide niwe decide byose umutoza mukuru ari kuri touchline naga bareba ibiri inyuma ye kubera ko ibyo abareba ni mu kibuga remplacement yo yari ngombwa kuko abedi na mbere yaje aramamagara yasa n'usotse agarukira kuri touchline hanyuma turavugana ambwira ko ishoke yari afite yabyutse kandi muziko no muye byashize abedi yakinaga cyangwa se akaba ari hanze ni yashoke rero abakinnyi bagira yakoze muvuma mbi hanyuma irabyuka mbo tutitaye kuri resultats andi makipe twebwe turakomeza muri resultats yacu dushakisha amanota igikombe nk'uko bivuze koko turi abakandida b'icyo gikombe kugeza ubu mbo ntagaruka kuvanga n'ubuzima ni tactique y'umutoza kubera ko ahenshi ujye ubona ntabwo bajya bakunda gukinisha abataka babiri kuko ikinisha abataka babiri bisaba yuko sacrifice umediateur umwe urumva kandi umupira ukinwa umupira ni abamediateur niyo mpamvu ubona mugenzi ibyemve n'abari hanze kugira ngo twebwe turebe ko ikipe umwanya ku mwanya twaba turi fite mbo uba yabanje ikina murusha nuko muzarebe na Rukaku agarida baraka yigumana mugenzi nawe rero ni umuntu ukora muvuma nyinshi mu badefanseri bari ababiri ku buryo bahungabana ariko ubabanjemo tumutuma kugira ngo agumane baro abamediateri bagende bamwegera niyo mpamvu rero umupira uragoye kandi match nzakina nawe ejo nagari kimwe niyo nakinye police igitego kimwe gishaka gutwara igikombe nk'uko amanota atwara igikombe